Isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo mu isengesho ry'ubuhanuzi. By'umwihariko rero dutangiye icyumweru tugira isengesho ry'icyumweru cyose, iminsi irindwi tuyishyira mu biganza by'Uwiteka, tugasengera mu ijambo rya gihanuzi. Andi mahirwe rero nanone, uyu ni umunsi wacu wa kabiri twinjira mu masengesho y'iminsi 50 yo kwiyiriza ndetse no kuba mu nkuge. Uyu munsi rero wacu wa kabiri ni umunsi Uwiteka duhaye. Ndabwirwa ngo uyu munsi mpanurire ubuzima bwawe, nkubwire ngo Uwiteka agaruye ubutunzi bwawe bwari buhambiriwe ahantu mu mbaraga z'abarozi. Turasengera muri iri jambo mu Guteka kwa kabiri bice 8 umurongo wa 18, aho ijambo rivuga ngo ahubwo uzibuke Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi. Haleluya! Hari ubutunzi ugiye kwakira, hari ibyawe umwanzi yanigiye mu kirere. Ndasenze numva amavuta aje ku biganza byawe, ndagira ngo uzamure kwizera kwawe. Uyu mwuka ukunaniza, umwuka ukuriganya, Uwiteka ngo awambuye imbaraga. Ndagushimye Uwiteka Mana ko uyu mwuka wambuwe imbaraga. Ndagushimye ko mwene Data umwambutsa belose meni eniwayizolayi. Mu gihe nari ndimo nsenga, Uwiteka arambwira ngo yohereje marayika utsinda intambara. Icyagutsinze ntabwo kiri bwongeye kugutsinda, icyakunanije ntabwo kiri bwongeye kukunaniza. Aya mavuta uyakire, uyagenderemo kandi urazamura ibiganza. Ibi biganza mbisabiye umugisha, ibi biganza mbisabiye kunesha mu izina rya Yesu. Muri iyi minsi Uwiteka akoze imirimo. Domaine Shayafo, Imana ikwise Danieli. Danieli yarasenze arasubizwa, imyuka yo mu kirere ifata ibisubizo bye. Danieli akomeza gusenga. Wakomeje gusenga, ntabwo wahagaritse igicaniro. Niyo mpamvu Uwiteka adahagaritse imigisha ye ku buzima bwawe. Imana y'amahoro ikumpera umugisha. Reka nkubwire ngo kino cyumweru gikomeze kikubere icyo kugarurirwa imigisha yawe. Amaraso Yesu agutwikire. Reka mvuge ngo shalom, bye bye.